Nongeye kubasuhuza mwe mukurikiye ikiganiro cyacu cy'amategeko. Abakurambere baciye umugani bagira bati amaherezo y'inzira ni mu nzu. Ubundi uyu mugani akenshi bawuca bashaka kugaragaza ko nta kitagira iherezo. Ariko rero usesenguye neza wasanga uwawuciye yaritegereje agasanga nubwo wakwirirwa ugenda birangira utashye mu nzu. Ibi byaba biterwa nuko kuva kera na kare umuntu yagombaga kugera aho ataha. Mu busanzwe buri wese aba afite inzira imugeza mu rugo rwe. Ariko rero hari ubwo umuntu ashobora kuba afite isambu agasanga abaturanyi baramukikije ku buryo atabona n'inzira imujyana mu kwe, ndetse aramutse ashaka no kubaka atabona n'aho acisha ibikoresho by'ubwubatsi. Kandi nanone aramutse abonye uko ahageze ibyo bikoresho nabwo yazahura n'ikibazo cyo kubona inzira imugeza ku nzu ye. Iyo bimeze bityo abaturanyi basabwe kandi bategetswe kumuha inzira ituma agera iwe cyangwa mu isambu ye. Uyu mugenzo n'ingeso nziza yo korohereza umuturanyi kugera mu kwe nibyo byitwa gutanga inzira cyangwa se servitude mu gifaransa. Akaba ari nabyo bigize insanganyamatsiko yacu y'uyu munsi. Ngiye bateguriye iki kiganiro ndi Kayigi Kashuga Leon. Nk'uko mubyibuka tumaze iminsi tuganira ku birebana n'isangirambibi. Ndavuga mu biganiro byacu nimero ya 15 na 16. Aho twabonye ko umuntu ashobora kwiyubakira igipangu wenyine nyuma akazisanga gisangiye n'abaturanyi kandi nta ruhare bagize mu iyubakwa ryacyo. Twabonye kandi ko hari ubwo umuntu abaho akabona ibiti by'umuturanyi byaba byera cyangwa bitera imbuto bimusanze iwe mu rugo. Ibi bikaba byatera amakimbirane hagati y'abaturanyi. Twanarebeye hamwe ko ibibazo birebana nabyo bishobora gukemuka. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibisa nkaho bikomeye kurusha isangirambibi. Kuko ubu noneho si ugusangira urukuta rw'urupangu cyangwa gupfa ka kayuzi ko mu rubibi, ahubwo noneho umuturanyi wawe aragusaba ko umuha inzira ku butaka bwawe wiguriye cyangwa warazwe n'ababyeyi bawe kugira ngo nawe abone uko agera ku butaka bwe. Ikindi kandi inzira gusaba si iy'igihe gito, ahubwo izahoraho imara igihe kitazwi, kandi nubwo iri mu isambu yawe wowe ushobora no kutazakenera kuyikoresha na rimwe. Igikomeye ugomba kumenya ni uko iyo nzira utemerewe no kuyimwima. Ibi rero kuri wowe bikaba ari inshingano izwi nko gutanga inzira. Mu gihe uwahawe iyo nzira we bivugwa ko yahawe uburenganzira ku butaka bw'undi bukomoka ku miterere y'ahantu. Ibi bikaba bizwi nka servitude mu gifaransa ndetse no mu cyongereza. Muri iki kiganiro turifashisha amategeko akurikira. Itegeko nimero 27/2021 ryo kuwa 10/6/2021 rigenga ubutaka ari naryo rikurikizwa ubu. Turifashisha cyane iteka rya minisitiri rishamikiyeho ari ryo iteka rya minisitiri nimero 008/MOE/22 ryo kuwa 12/5/2022 rigenga ubwoko bw'inzira zitangwa. Turifashisha n'ibyateganywaga n'itegeko rigenga ubutaka mu Rwanda ryo muri 2013 hamwe n'itegeko ngenga rigena imikoreshereze n'imicungire y'ubutaka mu Rwanda ryo muri 2005. Aya mategeko yombi yagengaga ubutaka, ndavuga iryo muri 2005 n'iryo muri 2013 yavuyeho, ariko turayifashisha gusa kugira ngo adufashe gusobanukirwa neza ibirebana no kugira uburenganzira ku butaka bw'undi bitewe n'imiterere y'ahantu. Ibi ni kimwe n'uko mu itegura ry'iki kiganiro twanifashishije inyandiko z'abahanga nk'uko twazisanze ku mbuga za interineti zinyuranye. Mureke mbere ya byose tubanze twumve gutanga inzira icyo ari cyo. Gutanga inzira ubusanzwe bizwi nka servitude de passage mu gifaransa ni uburenganzira umuntu agira ku butaka bw'undi bukomoka ku miterere y'ahantu. Kugira ngo tubyumve neza, dufate urugero rwa Yohani ufite isambu ikora ku muhanda, ariko inyuma ye Yakobo akaba nawe ahafite isambu, gusa we akaba nta n'akayira na gato afite kamugeza mu isambu ye cyangwa ngo kayimuvanemo kamugeze ku muhanda. Bitewe n'imiterere y'aho hantu, Yohana agomba guha Yakobo inzira. Ntabwo ashobora kumubwira ngo irwarize, aha ni mu kwanjye nta nzira nguhaye, cyangwa ngo amusabe kubanza kumwishyura, mbese ngo abanze agure inzira. Amategeko amusaba kumuha inzira byanze bikunze kandi nta kiguzi. Muri make, Yohana azatanga inzira mu isambu ye. Tuvuge ko buri wese afite inzu ye. Yohana ntashobora kubaka urupangu ku buryo Yakobo abura inzira imugeza ku muhanda, cyangwa ngo ajye abanza ace mu rugo rwa Yohana. Ibi tubisanga mu ngingo ya 2 y'itegeko ry'ubutaka ryo muri 2021 igira iti: gutanga inzira ni inshingano ya nyir'ubutaka yo guha umuntu inzira ku butaka bwe bitewe n'imiterere y'ahantu yihariye. Aha murumva ko nyir'ubutaka afite umutwaro wo gutanga inzira mu kwe, akenshi nta kiguzi cy'ubwo butaka. Niyo mpamvu iwe haba hitwa fond servant mu gifaransa, kuko ari ubutaka bugenewe gufasha abandi aho gufasha nyirabwo. Naho uwahawe inzira we murumva ko aba ari mu munyenga akoresha ubutaka bw'abandi ku buryo buhoraho nta n'icyo atanze. Uyu we ubutaka bwe cyangwa mu kwe hitwa
fond dominant mu gifaransa. Ibi bisobanura ko isambu ye ihatse cyangwa itegeka isambu ya mugenzi we. Mureke turebe ubwoko bw'inzira zitangwa n'igihe izo nzira zitangirwa. Nk'uko biteganywa n'ingingo ya 2 n'iya 3 z'iteka rya minisitiri, ubwoko bw'inzira zitangwa ni ubu bukurikira. Iya mbere, inzira igera mu butaka bw'umuntu cyangwa servitude de passage. Iya kabiri, inzira igera ku iriba, servitude de puisage. Iya gatatu, inzira igera ku mugezi cyangwa ku kiyaga, iyi nayo ni servitude de puisage. Tugiye kurebera hamwe uko bikorwa, ndavuga ziriya nzira eshatu. Mureke duhere ku ya mbere. Iya mbere, itegeko riragira riti: nyir'ubutaka atanga inzira iyo umuturanyi we akeneye inzira igera mu kwe kandi nta handi yanyura. Abantu bari batuye cyangwa abatuye ndetse n'abigeze gusura abantu batuye ahantu ngiye kuvuga babyumva neza. Ndashaka kuvuga quartier zimwe na zimwe aho wagera ugahita wumva ibi tugiye kuvuga bijyanye no guha umuturanyi inzira iyo akeneye inzira igera mu kwe kandi nta handi hantu yanyura, bigaragara ko nta handi yanyura. Bene izo quartier tuzi twese ni nka Kiyovu yo hepfo izwi nka Kiyovu y'abakene, aho bita Njamena ku Muhima, cya hafi Rwampara, uduce tumwe na tumwe twa Nyamirambo na Kimisagara, Gatsata, Kimicanga, Gisozi, Kabeza, i Kanombe, mu Kajagari n'ahandi. Hari n'ahandi nawe udukurikiye waba uzi, aho umuntu kugira ngo agere mu kwe cyangwa ku isambu ye cyangwa ku nzu ye bisaba ko abanza guca ku rugo rw'abandi, ahantu henshi tumenyereye nk'aho bita muri za koridoro. Muri izi quartier hari aho usanga amazu yubatse mu nkengero z'umuhanda ariyo yonyine afite inzira iyageza kuri uwo muhanda, naho abandi bose bubatse kure y'umuhanda nta nzira baba bafite, bityo bigatuma abari imbere yabo bagomba kubaha inzira yo kunyuramo. Rimwe na rimwe ugasanga ari akayira gato cyane ku buryo n'abantu babiri kubisiganiramo biba ari ikibazo. Muri bene izi quartier niho uzasanga nijoro imodoka ziparitse ku muhanda cyangwa ku biro by'akagari n'ahandi hari umwanya, kuko ba nyirazo baba badafite umuhanda ubageza ku nzu batuyemo. Niyo mpamvu bene aha hantu ku bw'itegeko umuntu utuye imbere ahagana ku muhanda aba agomba guha uw'inyuma ye inzira imukura ku muhanda imugeza iwe. Ariko rero no muri quartier twavuga ko zikomeye hari aho usanga umuntu afite umuhanda we wenyine umugeza mu rugo rwe kandi bigaragara ko aca imbere y'ibipangu by'abandi ku buryo baramutse bahazitiye atabona aho aca. Izi nizo ngaruka zo kubaka mu kajagari. Murabizi ko mbere wasangaga ahenshi abantu bubaka nta n'ibyangombwa bafite. Niyo mpamvu muri iki gihe tugezemo inzego zishinzwe ubutaka n'izishinzwe imyubakire zari zikwiye gukora ku buryo nta mazu yubakwa ubu akwiye kugira bene ibibazo. Ndavuga mu makartier y'iki gihe, mu midugudu mishya yubakwa, ntabwo hari akwiye kuba ikibazo cyo kubona hari umuntu muri iki gihe koko udafite inzira imugeza iwe. Ni ukuvuga ngo ibibanza byagombye kuba bikase neza ku buryo buri muntu akora ku muhanda. Nibyo koko ni byiza ko abantu batanga inzira, ariko si ubundi umuntu agomba guha mugenzi we inzira ingana ite? Ikintu cyiza kandi gishya itegeko ry'ubutaka ryo muri 2021 ryazanye ni uko ryanavuze no ku bipimo by'inzira itangwa, kuko nk'uko biteganywa n'ingingo ya 4 y'iteka rya minisitiri ryavuzwe haruguru, inzira ntijya munsi ya metero imwe kandi ntishobora kurenza metero 1.5. Ibi bikuraho urujijo rw'ingano y'inzira itangwa, kuko itegeko ryo muri 2005 ryavugaga gusa ko umuntu afite uburenganzira bwo kubona inzira mu isambu y'undi muntu kugira ngo abone uko ajya mu ye. Naho itegeko ryo muri 2013 ryo rikaba ryaravugaga ko nyir'ubutaka adashobora kwima abaturanyi be inzira y'amaguru igera mu kwabo mu gihe nta handi bashobora kunyura. Ariko aya mategeko yombi, ryaba iryo muri 2005 ndetse n'iryo muri 2013, nta na rimwe ryateganyaga ibipimo by'iyo nzira. Bivuga ko hashoboraga kuvuka amakimbirane bitewe n'uko utanga inzira yatanze akayira gato cyane, cyangwa se iyo atanze inzira abayihaye nabo bakavuga ko ari nto bitewe n'uko nta bipimo ngenderwaho byateganywaga n'amategeko. Aha rero ni byiza ko itegeko ryo muri 2021 byashyizeho ibyo bipimo. Ni ukuvuga ngo inzira igomba kuba ifite ubugari buri hagati ya metero 1 na metero 1.5. Uretse ubu buryo bwo gutanga inzira buteganywa n'amategeko, umuntu ukeneye inzira nk'iyi modoka ashobora kumvikana na mugenzi we akamuha inzira ku buntu cyangwa ku mafaranga runaka, ndetse bakanabishyira mu nyandiko. Aha icyo bishaka kuvuga, niba wowe ubona iriya nzira metero 1.5 itaguhagije, ushobora kumvikana na mugenzi wawe, washaka ukanamwishyura cyangwa ukabimusaba yabyemera akaguha inzira nini. Ariko itegeko ryo riteganya hagati ya metero 1 na metero 1.5. Bivuga ko ako kayira ko kangana gatyo ntabwo ukagura, umuturanyi ategetswe kuguha iyo nzira. Mureke noneho turebe ko bigenda ku muntu utanga inzira mu bihe bikurikira. Twamaze kubona kiriya gice cya mbere uko batanga inzira,
ku muntu wabuze uko agera iwe. Noneho turebe iyo abantu bakeneye inzira igera ku iriba riri ku butaka bwe. Ni ukuvuga ngo wowe ufite ubutaka bwawe kandi ubwo butaka bwawe burimo iriba ariko atari wowe ubwawe waryifukuriye. Ikindi niyo abantu bakeneye inzira ibageza ku mugezi cyangwa ku kiyaga kandi nta handi banyura. Ibi tuvuze mu mujyi bishobora kuba bitahagaragara cyane kuko ahenshi bavoma kuri za robine, ariko mu cyaro aho bajya kuvoma ku masoko y'amazi no mu migezi ho byanze bikunze abantu bakenera inzira kandi ica mu mirima y'abandi. Aha niho uzasanga abantu bajya kuvoma ku isoko y'amazi bikaba ngombwa ko baca mu murima cyangwa mu isambu y'undi muntu kandi akaba atagomba gufunga iyo nzira. Ibaze nawe isoko y'amazi iri hakurya y'umurima w'umuntu runaka ku buryo uramutse uciye muri uwo murima byagutwara iminota 10 gusa kugira ngo ugere kuri iyo soko y'amazi, ariko yakuza guca mu isambu ye bikaba byagutwara nk'isaha yose kugira ngo uhagere kuko uba ugomba kujya kuzenguruka ugaca kure kuko nyiri isambu yakwimye inzira. Ese nta hantu mujya mubona barashyizeho uruzitiro ndetse bakanandikaho ngo aha nta nzira ihari ariko abantu bakanga bakarumena bakahaca? Ibi biba bigaragaza ko abantu bafungiwe inzira ibabuza kujya ahantu bakeneye kujya byanze bikunze. Niyo mpamvu itegeko ritegeka umuntu wese bireba gutanga inzira ijya ku iriba cyangwa ku mugezi. Aho umuntu yakumva ko harimo n'akarengane ku ruhande rw'uwatanze inzira, ariko mwibuke ko mu biganiro bibanziriza iki twabonye ko ubutaka atari umutungo nk'indi yose ahubwo usangiwe n'imbaga y'abaturarwanda bose. Bityo niyo mpamvu hari aho biba ngombwa ko dusabwa kwigwa mu burenganzira runaka dufite ku butaka tukabusaranganya n'abaturanyi. Tujya kwibaza ikindi kibazo, ese ubundi gusaba inzira bikorwa bite? Twabonye ko gutanga inzira ari ngombwa, ari inshingano n'uyihabwa ari uburenganzira bwe, ariko se bigenda bite? Nk'uko biteganywa n'ingingo ya 5 y'iteka rya Minisitiri, turasoma uko byanditse. Umuntu ushaka inzira abisaba nyir'ubutaka mu nyandiko, akagenera kopi ubuyobozi bw'akagari ubwo butaka buherereyemo. Nyir'ubutaka agena aho iyo nzira inyura nta kiguzi hagendewe ku miterere y'aho hantu mu gihe kitarenze iminsi 30 uhereye ku munsi yakiriye ubusabe. Iyi ngingo ikomeza igira iti: iyo iyi minsi irangiye nyir'ubutaka atagennye aho iyo nzira inyura, usaba inzira ashyikiriza mu nyandiko ikibazo cyo ubuyobozi bw'akagari ubutaka buherereyemo kugira ngo bugikemure, akagenera kopi nyir'ubutaka. Nyuma yo gusoma iyi ngingo nibajije uko bigenda nyuma yo guhabwa inzira ku bwumvikane cyangwa umuntu yayihawe bitegetswe n'ubuyobozi bw'akagari. Nubwo amategeko ntacyo bivugaho, mu bushakashatsi nakoze naje gusanga mu mikorere, ndavuga muri pratique y'uko ibi bintu bikorwa, iyo ibi birangiye ni byiza kandi ni ngombwa kwandikisha mu rwego rushinzwe ubutaka ubu burenganzira umuntu aba yahawe ku butaka bw'undi bukomoka ku miterere y'ahantu, ndavuga servitude. Ni ngombwa kuyandikisha. Ntihazagire uwumva ko umuturanyi we mwiza yamuhaye inzira ku bwumvikane ngo maze areke kujya kwandikisha ubwo burenganzira, kuko nyuma yaho aramutse yisubiyeho nta kimenyetso uwo muntu yaba agifite kimuhesha ubwo burenganzira. Aha ndashaka kuvuga ko niba umuntu yaguhaye ubutaka haba ku neza cyangwa ku itegeko, ni byiza kubyandikisha kuko nyuma y'igihe runaka bitanditse ntiwazabona ikimenyetso kigaragaza ko wahawe aho hantu. Uburyo bwo kwandikisha ubwo burenganzira ndetse n'ibisabwa bigaragazwa n'ifishi yitwa ifishi isaba kwandikisha uburenganzira ku butaka bw'undi bukomoka ku miterere y'ahantu, aribyo servitude. Iyi fishi wayisanga ku rubuga rw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka cyangwa National Land Authority mu Cyongereza, arirwo lands.rw. Iyo kandi impamvu zatumye hajyaho ubwo burenganzira zivuyeho, ni byiza nanone kwandukuza ubwo burenganzira. Ibyo nabyo uzabikora wifashishije ifishi yitwa ifishi isaba kuvanaho uburenganzira ku butaka bw'undi bukomoka ku miterere y'ahantu, servitude. Iyi nayo wayisanga kuri lands.rw. Uretse ibi tumaze kuvuga haruguru, hari ubundi bwoko bwa servitude iri tegeko ry'ubutaka ryo muri 2021 bitigeze bigira icyo biyivugaho, kandi ubu buryo bwa servitude buba mu bindi bihugu ndetse bwaranateganywaga n'itegeko ry'ubutaka ryo muri 2005, ndavuga itegeko ryo mu Rwanda ryo muri 2005. Ese ibyo ni ibihe? Aha ndashaka kuvuga ibirebana n'uburenganzira umuntu uri haruguru y'undi afite bw'uko amazi ava iwe agomba guca mu isambu y'uri munsi ye. Mwese muzi ko mu duce twinshi tw'u Rwanda, igihugu cy'imisozi igihumbi, usanga umuntu umwe atuye hepfo y'undi. Ntushobora kuvuga ngo amazi y'imvura ava mu rugo rw'umuturanyi utuye haruguru yawe ngo ntakugerere mu rugo
kuko ku bwa kamere nta handi ayo mazi yaca. Umuntu nubwo yafata amazi y'imvura ava ku gisenge cy'inzu ye akayubakira umwobo wabigenewe, ntiyafata n'andi yose ava mu mbuga ye ngo ayakumire kandi ari we utuye haruguru. Ntiwanakumira amazi y'imvura ava mu murima uri haruguru y'uwawe, kuko amazi buri gihe atemba amanuka. Nk'uko bisanzwe rero, uwakenera kugira ikindi asobanuza cyangwa ashaka gutanga igitekerezo yabikora abinyujije kuri aderesi zacu abona kuri screen ye. Mwakoze kubana nanjye, nari Kayigi Kajuga Leon. Imana ibarinde.